umuntu akugirira neza, ni gute umuntu aguhereza ahantu iri torero aba bana babayemo, data wabo papa wabo arangije abahaye ahantu, none barangije barahabareba. Isengesho TV ikugezaho ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Tubasuhuze tubifuriza amahoro n'imigisha bituruka ku Mana. Abakunzi b'Isengesho TV aho muherereye mu mpande zitandukanye z'isi, turavuze ngo shalom shalom shalom, ni ndamukanyo y'abana b'Imana ivuga ngo amahoro amahoro. Aho muri kiganza cyiza cy'Uwiteka gikomeze kuba ku buzima bwanyu, nuko dusuhuza abakunzi bacu. Niba warakoze subscribe, Imana iguhereze umugisha kandi umugisha mwinshi. Hanyuma niba utarayikora, kanda subscribe kandi inzogera, uzajya ubona notification uko dushyizeho ijambo ry'Imana, uko dushyizeho amakuru, uko dushyizeho ibiganiro bigiye bitandukanye n'ibindi bifasha abantu tunyuze ahangaha. Uzaba uje mu muryango w'abana b'Imana b'abanyamasengesho. Imana ibahereze umugisha. Ntabwo tugiye gutinda rero, turashaka kubagezaho inkuru y'itorero rya ADEPR Musumba. ADEPR Musumba mu by'ukuri iri mu rubanza, iri mu nkiko n'umukristo wayo. Nibyo tugiye kubagezaho, gusa nta kintu tujya tubagezaho tutabanje gusenga, ariko ntabwo ari ibintu byoroshye mu by'ukuri utabyumva uku nguku. Nawe uraza gutungurwa, uraza kumirwa aho umuntu aba mu itorero. Reka dusenge tuze tubagezaho ayo makuru yose uko ameze nuko ateye. Narababwiye ngo nta kintu tujya dukora tutabanje gusenga, kuko twemera ko Imana ari iya mbere mu buzima bwacu. Nawe niba ubyemera gutyo, mvugira ngo amen. Nubyuka mu gitondo ukabona biremeye, ukazamura ukuboko ukabona biremeye, ukavuga ukabona biremeye, ukagenda ukabona biremeye, si uko hari icyo urusha abandi, ahubwo ni ubuntu, ni imbabazi, ni neza Imana iba yakugiriye. Nta bindi rero duha Imana uretse kuyishimira, nta kindi kiguzi dushakaho uretse kuyiramya no kuguhimbaza. Niyo mpamvu tubanza gusenga mbere y'ibintu ibyo ari byo byose. Munyemerere dusenge. Data, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, se umwami wacu Yesu, turagushimiye kandi tugushimiye neza yawe n'urukundo byawe. Tugushimiye ko ugira neza, uri Alpha na Omega, uri itangiriro n'iherezo. Nta wakwizeye wigeze akorwa n'isoni. Abakwizeye bose bakizera izina ryawe, wabahaye ubutware n'ubushobozi byo kwitwa abana bawe. Mana, abana n'umuntu wese uri ahangaha kandi umwambika imbaraga, abagore n'abagabo, abasore n'inkumi, buri muntu wese ukurikira Isengesho TV, ujye umuha umugisha, ujye umwambika imbaraga kandi ujye umurwanirira intambara zose izazi n'izatazi. Turagushimiye, ni mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu, amen. Imana ibahereze umugisha. Hanyuma ntago nshaka gutinda rwose, ntago nshaka gutinda, dufite iminota itageze no mu 10. Niyo mpamvu ngira ngo wigire hino, wigire hafi, ushobore kumva neza, kugira ngo niba hari n'icyo wakora kuri iyi nkuru, ukaba waduha comment, ukaba waduha mbese inkunga iyo ari icyo wumva wakora. Uyu abayorwa n'umwuka nibo bana b'Imana, uraza kugikora mu izina rya Yesu. Cyane muri kiganiro dukeneye ibitekerezo byanyu. N'ubumva ari aho atanga igitekerezo kuri iyi nkuru tugiye kubagezaho, ugitambutse muri comment rwose uraba ugize neza. Kandi mukande subscribe nkuko nabibabwiye. Imana ibahereze umugisha mwinshi mwese. Hanyuma ngo inkuru iteye gute? Ni umusaza wavukiye mu itorero rya ADEPR, Association de Pentecoste du Rwanda, murarizi. Noneho avukira muri itorero rya ADEPR, ari kuriramo. Urumva yavutse ari umwana, arinda kurira muri iri torero rya ADEPR. Iri torero rya ADEPR Musumba rero mu by'ukuri ahantu basengeraga, ndagira nkubwire ukuntu ikibazo kimeze n'ukuntu ikibazo giteye n'urwego kimaze kugeraho naho cyageze, kugira ngo nawe uze kumbwira niba koko ibyo bintu bikwiriye. Noneho amaze gusengera muri itorero rya ADEPR, mu by'ukuri urusengero rwari ruri ahantu kure, ku buryo yakoraga ibirometero n'umugore n'abana bakajya gusengera aho hantu kure. Ariko umusaza akaba yari afite isambu nini. Noneho mu by'ukuri umusaza aravuga ati, rero mwaba Kristo mwe, mwatorero mwe ryanjye mwe, urabona ahantu turimo gusengera ni kure, haratuvuna kandi mfite isambu nini. None mwashatse akanya mukazaza nkabaha ahantu mwakubaka urusengero
hafi hagati no hagati kugira ngo tujye tubona ahantu dusengera n'abakristo bandi babona ahantu dusengera. Muri icyo gihe ahantu mu by'ukuri basengeraga hari ahantu hatari ahantu heza, ari ahantu hatoya mu by'ukuri. Nuko nguko rero byatangiye, itorero rya ADEPR baraza, bayoboraga umusaza arabatambagiza abereka isambu ye yose uko ingana, ngo arangije arababwira ngo mwebwe mufate kino gice mucyubakemo urusengero. Arangije abahereza igice kimwe kugira ngo bacyubakemo urusengero. Amaze kubahereza igice kimwe, namwe mumbabarire mumbwire, abahereza igice kimwe nta kiguzi na kimwe bamuhaye, ahubwo ahabaha ku buntu kugira ngo bahubake itorero. Igihe cyarageze rero barangije bahubaka itorero. Ubu hari itorero rinini rwose ryajyamo nk'abantu 500 no kurenga, bubaka itorero. Noneho kuri iyo sambu bari yabahaye hakaba hari hatuye umwana we, hari hatuye umwana w'uwo musaza. Uwo musaza yaje gupfa 2019, ariko asiga umwana we ari nawe uri mu manza, ari nawe uvuga ko ari mu karengane yatewe n'iri torero rya ADEPR Musumba. Noneho mu by'ukuri uyu musaza amaze gupfa, ariko arababwira ati rero mbere yuko apfa aravuga ati rero uyu mwana wanjye mwebwe mbahaye ahangaha, ariko ahangaha naho uyu mwana wanjye, kuko urabona urusengero ruri mu marembo ye, murebe uburyo mwafunga kano kantu kugira ngo yaba umukazana wanjye n'umwana wanjye batazagira ikibazo. Mu by'ukuri yaje gupfa wa musaza. Amaze gupfa, noneho ngo iryo torero rya ADEPR bashaka gufata n'ahandi ha wa mwana wa musaza atigeze abaha. Munyumve neza, abarangije umwana arababwira, umuhungu arababwira n'umuhungu w'uwo musaza arababwira ati ariko data yabahaye ahangaha, atariko ahangaha ntabwo yigeze ahabaha. Barangije ngo barabyanga. Bamaze kubyanga mu by'ukuri ngo ahubwo bazana senyenge barakurutira. Guhera ubwo ngubwo rero umwana yatangiye imanza, ngo ajya mu bunzi. Ageze mu bunzi asanga ngo abarimo kuca imanza z'abunzi, ngo asanga ngo n'abakristo ngo n'abanyamuryango b'iryo torero ya ADEPR, ngo babura uko babigenza, ku buryo umwana yagiye akagera mu by'ukuri no mu bunzi b'umurenge naho bikanga. Ubu rero akaba arimo gutabaza. Mu by'ukuri iyi nkuru tukimara kuyimenya, uwayitaye yavuze ko mu by'ukuri abayobozi bose ba ADEPR yarabahamagaye kugira ngo ababaze kuri iki kibazo, ngo ariko ntibamusubiza. Rero ukibaza ngo ubundi bimeze gute? Ni gute barashaka no kurya ahabo? Mu by'ukuri kuki amatorero n'amadini batakimenya kwera imbuto zikwiriye abihanye? Nta kiguzi yigeze abaca. Ni ukuvuga barashaka gutwara naho mu by'ukuri wa musaza atigeze abahereza. N'ikindi kibabaje kinateye agahinda, ni uko n'ahandi ha wa mwana ADEPR nawe yahibarujeho. Ni ukuvuga na ka kazu k'uwo mwana kari mu mbago z'urwo rusengero. Ukibaza ngo ni kubera iki mu by'ukuri badashobora kuvuga bati uyu mwana yatugiriye neza, ise yatugiriye neza, reka tumurekerahe natwe dufata hacu, cyangwa se niba bahashaka bavuge bati reka tumugurire, wenda nitumara kumugurira noneho ibintu bibe byagenda neza. Mu by'ukuri urugamba nuko nguko rumeze, nuko biteye. Urumva ko ari ugusenga, murumva ko ari ukwinginga Imana kugira ngo Imana ishobore kuba yagira icyo ikora, kuko uriya mwana yarakuze, ni umuntu w'umugabo, afite n'umugore, arababaye rwose. Ikindi tumusengere, ariko abayobozi ba ADEPR niba mutwumva, ndabizi ko mudukurikirana rwose, mukurikire ikibazo cy'uriya mwana, cy'uriya mugabo, kugira ngo gishobore kuba cyabonerwa igisubizo gikwiriye kandi igisubizo kirambye mu by'ukuri. Imana ibahe umugisha. Hanyuma mutubwire muri comment, abakunzi b'Isengesho TV, murabyumva gute? Ibi bintu mbese birakwiriye? Birakwiriye ko umuntu yaguha ahantu warangiza ukahamwaka? Birakwiriye ko umuntu yakora ibyo akora nka biriya, yarangiza mu by'ukuri agashaka no gutwara aho atigeze atanga? Rero mutubwire, mu by'ukuri ngewe ndumva ari ibintu bidakwiriye, ntabwo ari ibintu bihesheje Imana icyubahiro, ntabwo ari ibintu byubahishije Imana, ntabwo ari ibintu byubahishije itorero, ntabwo ari ibintu by'indangagaciro. Umuntu aguhaye ikintu, icyo kintu nicyo ugomba gufata, ntabwo ugomba gufata icyo mu by'ukuri aba ataguhaye. Rero